Kibaho cyonyine mu bukwe nenga kimwe, umusore witwa Bamenya akajya gufata crédit muri ya banki wamamaza crédit, yo bahita bayiguha. Ufashemo crédit yo gukora iki? Ubukwe. Ubukwe. Ubu ntusaze, umuntu afata crédit agiye gukora business. Mbese ubundi bukwe burunguka buriya? Nta nyungu. Umuntu asigaye akora ubukwe kubera ko yabonye Bamenya yabukoze, kuko kandi iyo umuntu akoze ubukwe ahita atera imbere. Sasa Ariko ababyeyi batwoshya kiriya kintu, ubundi ni igiki? Ubukwe utiteguye urasara. Wowe, ababyeyi batwoshya Ubukwe. gukora ubukwe ngo niko gutera imbere kwawe. Arewe. Ubundi iterambere mu bukwe ni irihe? Kora ubukwe. Spend ziba zibera mu bukwe. Kora ubukwe sare. Noneho harimo n'abantu batajya kwaka wa muntu waka crédit, nuko aba afite ikintu yerekanye utagifite. Yerekana ikizi? Oui. Asaba avance sur salaire. Agiye gusaba avance sur salaire, yajyaga akanywera kimwe cya kabiri cy'umushahara. Kimwe cya kabiri cy'umushahara kigomba kwishyura banki. Crédit. Wa mukobwa bahuriye kandi bagomba ntabwo ashaka kubera yuko kumusubizayo, kuko amafaranga banyweraga basigaye bayishyura banki. Umukobwa agiye kumutesha umutwe. Arahita yigendera kubera ko akeneye gusubira hahandi. hahandi kwinywera Primus.